Kugaragara neza. Se mugabo wanjye, ko usigaye witwara nk'abasore, abakobwa bari hano hanze ntibazakundwara? Arega madamu, nicyo amafaranga avuga. Amafaranga garaje, ndimo ndayaga mu kazi. Byabaye ngombwa ko bajya zatubwira yuko tuzajya tugenda twambaye neza. Mbese gutya uko nameze ni amafaranga. Ntabwo bakuntwara, ndi maso chérie, ntabwo bagutwara, ntabwo bakuntwara rwose. Urashize none. Ahubwo nyine nari ngiye mu kazi nyine, sigara ku rugo, ndagaruka mu kanya ku mugoroba nyine twongere tuganire. Okay, ubanguke. Eh, ngo chérie, bye. Reka mbe ngiye mu kazi. Manyanga wa cyanawe, enda hano nkubwire. Dore twagiye mu kazi, ugume hano ujye kuvoma amazi, nanjye ndaje. Eh, ndabikora mama. Ndabanguka. Eh, bébé, amakuru? Eh, icyumweru cyagenze giteze? Cyagenze neza. Eh, waratembeye? Nawe ndatembeye kabisa nyine, nza guhura nawe numva ndakwishimiye. Utembereye he? Eh, ubu ngubu se narimo ntembera nyine kino cyumweru nyine, ngiye kuryoshya nyine ahantu nyine mu gahoteli. Uri umugabo se ufite? Eh, ntabwo ndi umugabo baby. Njyewe ndi umukobwa. Njyewe ndi umugabo, ntabwo ndi umugabo eh. Aho mbeshye, njyewe ndi umusore. Ngo ndi kubona se umeze nk'umugabo. Eh, ntabwo uri kundeba neza, nkure muri amanzi urebe se. Ngaho nyine mbwira vuba. Eh, nyine nashaka nyine akanimero kawe nyine, wampaye akanimero kawe nkazajya ndakuvugisha. Ngaho zanditse. 07. 9. 079. 8. 8. 795. 795. 337. 337. Aha, iyi ngiyi. Neza. Aha, sawa, urakoze. Hajya bakwitane? Melissa. Witwa Melissa? Ah, rata Meri, nzanda kuvuga, nzanda guhamagara tuganire. Ntaribe. Sawa, nanjye kambe ngiye. Eh. Ayé mi, tèmi bá mi. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, n'ubundi Imana yarimbwiye ko ndahura nawe. Byari bimeze bite se? Uri muri gahunda se koko? Oya, n'ubundi nusara ijya Imana yambwiye ngo ndahura n'umukobwa mwiza nkawe mbese. Eh. Yohana, wari umeze ute se? Bimeze neza. Sha, eh. Ese mwana, ugiye he se? Nyine nari ngiye ku isantere mani ngiye gukunda. Nta kuri twajyana se? Ubwo se nturaba wishe urugendo rwawe? Oya, nta n'ahantu nari ngiye, usibye ko n'Imana yarimbwiye ngo turahura dusubirane aho ngaho ku murongo. Ibintu byo kugendana nta birimo. Nese ubwo okay, nimba nabirimo naribima nimero, ubwo turaza kubivugana kuri phone ibyo nagushakiraga nyine pe. 7 kangahe? Yes. 795. Yes. Oh, hajya ubwo. Oh, bakwita nde se? Ya, okay, Melissa nyine pe. Ibyo ni ndabikubwirira kuri phone, nta kibazo. Kananye mengeye nari ngiye hano hirya gato. Wewe wakanyaga. Yes, mafie. Umeze ute se man? Ah, ni sawa kapo. Byagendaga se? Sha, byagendaga mwase. Eh. Nari mvuze ngo reka nirase ku muhanda. Ehe. Mbere nanywa kamwe, sinzi ukuntu ubwo mise nkubona. Nanjye nari nembeye ngiye kunywa kamwe nyine, kubona ni weekend, hari umunsi wo gutembera. Udatemberanye n'umugore se? Umugore se? Umugore asigaye mu rugo wa mwana we. Aya, jya utembera na madamu ariko wihuta. Ariko reka nkubwire, mpuye n'umwana w'umukobwa antwaye umutima, ni umwana ukeye. Urabizi? Maze wumve. Nese umugore wawe we ni igikeri cyo mu gishanga? Arega mwana, iyo umuntu agize amafaranga, Yego. abagore nyine umusiga mu cyaro mu bigori. Ukigira mu mujyi. Ukigira mu byo bashaka, abana beza bakeye. Aha, humura, izo ngaruka uzazibona. Madamu amavuta yamushije wa mugore. Ndabwira se cyane ngo cyari kimeze gute wa mungani? Ni urwana rwiza rufite, rurakeba keba. Eh. Ah, rufite kwitayo wacana we. Eh. Ah, uzi ukuntu Rijyemo uteye. neza, rijyemo neza. Nese Wambaye na pasi, wambaye akanimero wacana we. Hamagara ahubwo hari umutego. Ampaye inka rero, ahubwo wowe ndaza tubaza kuza kubikurikirana, ndakubwira ukuntu byagenze. Okay, naribi nyine. Kajya kwa nyine ukuntu ahita ampamagara icyo cyana. Ehe. Ndakubisha kuri phone. Naribi Sawa. Kapo. Reka ngereyo kapo. Sawa sawa sawa. Umva, wowe ukirebe neza kabisa, ushiture umwana wanjye. Mpamagaye wa mukobwa mwiza Melissa, nahuye nawe nkamukunda, ubundi aze duhure nawe, ndanamukumbuye arega. Hello Melissa, umeze gute se? Ah, umeze neza? Weekend yagenze ite se? Nanjye weekend yagenze neza nyine, aho gusa nyine ndagukumbuye cyane. None se Mary, urabizi ko nyine cyagiye nyine nawe twarahuye nkwaka akanimero, numva umutima, numva ntwaye umutima, numva ndagukunze. Nta kuntu nyine wamfasha ukankora agasurprise, tugahura nyine, tugahita duhura handi cyagiye twahuriye, hahandi. Ambo ngo basaba nyine nta kibazo nyine, baka tuhahure nta kibazo. Mu minota nk'ingahe? Mu minota 20. Sawa, nanjye kambanguke. Baby, ni weho? Ninjye. Umeze ute se? Amakuru? Yo, njyewe ndagukumbuye. I want problems always. Bigenze neza. Ewa, njyewe nyine mbonye ntatembera ngo njye kujya weekend njyenyine, ndabatika mpamagare nyine inshuti yanjye ize tube turaganira. Byari bikwiriye rwose. Ahubwo se waje twaba twicaye hano twaba turiganirira. Woman. Mbese baby, ni nako nyine numva nyine ndakwikundira nyine kabisa. Ino se ubundi muzima busanzwe wari ufite umukunzi? Ndi kubona se usa nk'umugabo, uri kubona nakundana n'umugabo. Oya, ntabwo ndi umugabo nyine, nicyo amafaranga avuga. Nese witwa nde? Njyewe nitwa Mafiyeri. Nese ko numvishije umugabo witwa Mafiyeri, ubwo si wowe? Ah, ba Mafiyeri bari benshi cyane wa muntu. I want Ahubwo problems always. Ntabwo njyewe Tubyizere ko atari wowe. Ah, njyewe ntabwo ndi umugabo, njyewe ndi umusore. Twabonye umugabo umeze nkanjye. Usa nkaho ibitekerezo byawe biri kure, uri gutekereza. Ah, njye nta mugore mfite, ahubwo njyewe ngenda ndashaka umukunzi buriya. Ahubwo buriya ufite umukunzi? Nawe. Njyewe wakabimubwire buriya nabuze umukunzi wa mbere, umukunzi mbese mfite amafaranga nta kintu mbuze, ariko nabuze ibyishimo. Naribi nabikwemerera. Birashoboka ko wambera chéri se? Ah, ubundi chéri none nabuze ubundi. Ubundi kamubwire nzakunda ibihe byose. Naribi. Ah, si wumva, ubundi kamubwire. Sinzi ahubwo na ewana nagize amafaranga, ibintu byose ndabigira muri byishimo, ariko guhera uyu munota nanjye ngiye kumera nk'abandi. Si ubundi kuki twatinze guhura? Ewe, nanjye sinako buriya iby'Imana irimo ntabwo wabikeka. Bino ni Imana I don't ibikoze. want peace. I want problems always. Ushaka iki? Mama wawe arahari? Arahari rwose, mama arahari. Ugenda umubwire haze hano. Jesus. Mama rero ubu gushakaga nimba nsubiye mu kazi. Nta kibazo, uri kunshakira iki? Umugabo wawe rero yaguciye inyuma. Oya, ntabwo yabikora. Kariya hirya ari kumwe n'umubebi, menya aranarongora. Uribeshye, wanjye ntabwo yabikora. Yewe we. Ariyubashye. Uzi ibintu ari gukora, menya aranarongora kabisa. Ntabwo yabikora wa kana we, genda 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 genda, wimbesherere umugabo. Jesus. Ese ubundi Melissa we, ndabona rero uri mwiza, kandi kubona uri kure cyane umutima wagiye, usa nk'umuntu ufite umukunzi. Ubundi nta mukunzi ufite? Ariko chéri sha, umenye umutima wawe usigaye uri kure, ntabwo kinyumvamo nka mbere. Si ubizi ko nkukunda cyane? Sha chéri. Nta nubwo nabitekereza kuguca inyuma. Sinabyizera yuko ntabwo kinkunda urukundo wankundaga mbere. Nkukunda wenyine pe. Yaba sha, umutima wawe ntabwo kiri nka mbere, ubundi mbere wabaga unyiyegereje. Nahindutse se gute? Ah, ese umuntu ukunda koko ubu urabona wamuyoberwa? Umva chéri, nkukunda wenyine rwose. Nta Ah, wundi nsigaye mbona muntu. nyine umeze mu mutima wawe uri kure cyane, umeze nyine nk'undi muntu ufite umukunzi. Hoya nyine nuko umuntu aba afite utubazo mu rugo. Njizere se? Ah, kambyizeye ko wenda waba unkunda njyenyine nta kibazo. Nyine chéri, tubipange vuba. Cyane rwose basha. Ah, nanjye uri kure yanjye mba numva ntatuje. Mbese numva umutima wanjye uri kure cyane. Bami. Akuze kujya kure y'umukunzi wawe. Sha, nanjye bisigaye binga. Birababaza cyane wana. Niyo mpamvu rero ngo rero chéri, nta kintu azagukorera kuba inyemeye wampaye urukundo. Ibyo mfite byose nzabikwihera. Nanjye urukundo. Ah, Mafiyeri. Salama Kanyaga. Esi. Umeze ute se Makanya? Ah, salama Melissa. Nawe ni Mafiye, umugore yarambwiye ngo taha ngo ugiye mu kazi. I want problems always. Umva man, aho kugira ngo nteze baby ndi gutereta ngo mfite umugore. Iki se kandi? Ushaka kumuneza ntabwo uzi ko man. Umugore arambwiye ngo taha ujye gutekera igikoma, umwana agiye guhinga. Man, mva nkubwire. Aho ntuza kuza kubwira umugore ko ndi kumwe n'undi mukobwa, ataza kuza kujya ngo akandaza hanze. Ubwo urampa amafaranga da, gusa uri kumva nawe ima amafaranga ibanga ndimire no munda mu gifungo pa. Umva man, no kurinya sindarinya. Amafaranga nta kibazo, amafaranga ndayafite ko ndi umukire se. Gira vuba vuba, kora mu ikofa. Kaza nkoreze amafaranga. Mereza, mereza. Saa y'icyayi se. Ngize ngo ni mushiki wawe muri kumwe, niyo mpamvu. Kira man, uze kuza Ubwo nta kibazo, andi waba uyamana nimugoroba. Ntuza kuza kubivuga. Ah, ntabwo ndabase, nakubwiye ko natarajya no kurinya. Madamu wanjye wamutse umubwiye yanyica noneho. Genda nushaka ngo nivuturire. Gusa amafaranga man. Yes. Nanavutura wa cyane. Nari ibi Sawa, man. Okay. Bikurikirane. None se uriya muhungu wari umujyanye? Oya sheri, bitewe n'ukuntu nyine muri karitsiye bazi ko ndi umukire wagafashe, yaje kunguza 1000. Nyine mbonye nta muguzi amafaranga, uri kubyumva nyine byagaragara nabi. Banza uri umuntu mwiza ariko. Nane njyewe ndi umuntu mwiza kuko Imana yampaye ibintu, ngomba kujya mfasha abakene nanjye. Bikora bakeya. Cyane birimo igize amega Imana ikaguha amafaranga ufasha abatishoboye. Naho ubundi basheri. Naho ubundi mafiye. Ewa nangeze hariya hirya binyanga mu ndo nyine, hari umuntu wari wamuntumye huno mu kubobwa. Data muri saguruka nkubwire hari ibintu bari wantumye. Mva mu bisereko ngubwire. Wizi ibanga ryawe ryose ndarizi. Ndabizi ko urizi none. Nuko rero none ni gute uri guca inyuma umugabo wawe? Aho urwo rumo rwawe azarugabanya. Bivuga, gira icyo umbwira, gira icyo umbwira. Ujye ugabanya gake. None ushaka iki? Ima amafaranga ibanga ndimire gutya ngo ba. Neza. Akira. Ubivuga. Senyisa koko. Senyisa. Senkisa. Gufunga uwo munwa se uri kumva senkisa ni make. Ubu senyisa. Genda ndaguha andi nimugoroba. Aha nta kibazo. Nabone sheri we. Urukundo wampaye nta kintu narugurana. Buriya nzagukunda paka Kigali yose yinutsemo amashyamba. Nanjye nzagukunda pe. Ah, si wowe uboneka mubwire sheri. Mva wabonye wabo se buriya. Ubwo buriya iwanyu buriya bakemera kuko mo tukiranya se. Babyemera. Ah, ndaza kuza nyine. Salama bro. Ubusubuganye hehe mwa? Nanjye yari hepfo ku gasate nagiye kugura agasigara. Oho ntago uzi ibyabaye. Wa mukobwa wese ngo gwiki? Yawe. Mukanya namusize mu rugo yicayeho ngo agiye kuntekera ngo ngende njye. Uriya mugore wawe uzimira ari kumukorera. Mu makuru se. Uriya mukobwa wese Merisara. Amaye nka byatabusha. Bamujyamishije mu bishyimbo neza neza. Cyangwa n'undi wabonye. Tujyane ni inda y'umugabo iri kuguca inyuma. Baba wenda mwice none ubwiza kuri abo. Oya umva itonde tumaze tujyane ijye kubibwira na madamu wiwe tujye kubareba. Oya mbabarira ugende manze uhanyereka aho hantu. Oya ngiye turajyana humura se. Hari ikintu uwo tugenda ngo tujye kureba uwo mugore. Turabanyuze. Tukubonye twagushakaga neza neza. Uri kunshakira iki se? Umugabo wawe arahari? Nawe. Ngo yagiye he? Yagiye ku kazi. Ku kazi. Ku kazi, akazi kahindutse indaya. Ngo ngwiki? Ati ngo ngwiki. Oya murabeshya ntabwo yabikora. Baza n'uyu mugabo nawe yumiwe wa mugore we. Bakubeshya koko. Murabeshya mujye kunyereka ahantu ari. Uzi ibintu yakoze? Yakoze ibiki se kandi? Nge ntabwo nabyanganira. Singaya amafaranga maye se ngo mubikire ibanga ngo natabibabwira. Singaya bama dore amafaranga bamaye. Amafaranga asigaye yaragurarishije umugore rero. Uzi ibintu ari gukora ariko? Dore nuno umugabo wawe. Mujye kumunyereka ahantu. Tugenda tugereyo. Tugende. Sheri mana yanjye ura muri kwajya muri neza sirazuba neza neza. Uzi ubwiza ufite. Urayaga cyane. Cyane cyane uri mwiza cyane we, umva uruta madamu wawe, uje madamu wanjye ubwiza. Musa nkayo koko. We ni byiza cyane kabisa. Uriya abeza nyine barakundana, Imana agenda ikabarema ikavuga ati rero bana banjye muhuze muzakundane ngo nabakunze. Nibyo byiza buriya. Nawe ubundi buriya rero sheri ewana buriya. Ibyishimo nk'ibi ngibi ntabwo nigeze mbijya mu buzima bwanjye. Cyane ibyishimo nk'ibi ngibi mu buzima bwanjye. Ubu ni iryo tangiriro rero. Rekeraho. Sheri, aha niho waje. Uriya ni umugore wawe? None uriya ni sheri wawe ko numvise wahamagaye sheri. Nese wowe wanshutse? Ntiyagushukije reka ariwe wanshutse, njye ntabwo nari nzi n'ibintu byo gukundana. Ntabwo ari wowe wanyatse nimero ntangira nigenda. Mwaka nimero waranshutse madamu wanjye mu kinyuma twarasezeranye. None wambwira ngo nagushutse. Murusha ubwenge se? Undusha ubwenge. Abakobwa muri ino minsi mwadutwaye imitima, watumye madamu wanjye muca inyuma. Banda mubwira ngo iki mbese nijya mu rugo? Ibyo birakureba. Ibyo birandeba ubwo Shira hano niho waje nibyo waje hano. Ese wa mugabo hano niwe waje ku kazi? Uraje mu kazi madamu, nyewe uyu mugomwa niwe nyine, niwe wanshutse nyine ahubwo nyine. Agushuka se umuntu w'umugabo wubatse baramushuka? Oya sheri, niwe wanshutse nyine ahubwo nyine, mugumane niwe wanshutse. Agarara mbwira ukuntu wantwariye sheri sha. Gifate sha, gifate ye, gifate ko.